Umuhanzi ni Diamond Platnumz afatanije na Jax, akarembo bakise Enjoy, bisobanuye ngo ishimishe. Indirimbo iyi channel ni Sankara Official. Nimba utarakana ijambo subscribe, iki ni cyo gihe kugira ngo ujye udukurikira. Ni leo. Ati uyu munsi Acha tu niwaweke wazi. Ndaje mbasobanurire ibintu byose, mbishyire ku mugaragaro. Shangao. Musigare mutangara. Mapenzi. Cyerekeranye n'iki kintu mwita ngo ni urukundo ngiye kubasobanurira. Na leo. Uyu kandi Tena waiteni paparazzi. bahamagara abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga, Warushe kwa mitandao. bakagenda bakabishyira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Njye sinshaka urukundo, ndashaka kubabwira uwo ndi we. Naimwita yo baby. Umukunzi wawe. Baby. Nawe yifitiye umukunzi we. Penzi. Amwita umukunzi, musanze ntabwo agukunda. Iyi si turimo yuzuyemo ibibazo. Sisi we. Bya stress simbishaka. Siwezi. Ati ahubwo byaba byiza wishimishije. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Ndinda kwiyoboriza umutima. Abantu bose muze twihuze, twishimishe. Ati ni byiza ko nishimisha. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Ndinda kwiyoboriza umutima. Bose muze twishimishe. Kama kupenda. Ati niba ari ugukunda, Pende mama yangu. nzikundira mama wanjye. Kama kupendwa, Ati nifuza gukundwa, nitajipenda peke yangu. nzikunda njyewe ubwanjye. Kilichomponza fala, Icyatumye nibona hejuru, jiona simba kumbe swala. aza kwibona nk'intare kandi ndi impongo. Zama kwenye penzi utwara, Nyakwishyira mu bintu by'urukundo la kusaka miamala. aho kwishakira ubuzima nishigiye mu Toka nyuti rukundo. pesa, Iyo nzashakisha amafaranga, narayashakije kandi murabona uko mboneye. na Ubu ndimo kwishimisha. wakati nasoma na Ati ubu ngubu byose ndabibona ibyo nshaka, n'umubiri wanjye murabubona rwose. Ai. Ati muzashake amafaranga. Ati genda babwira nti byaba byiza wishimishije. Ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Njyewe ndimo kwibabariza umutima. Na mimi. Ati ngwino twishimishe. Ati ndinde kwibabariza umutima. Ati ngwino twese twishimishe. Ati nkunda iyo nasinze nkazamuka hejuru y'ameza, nkagenda nkatangira kuvuga Icyongereza. Ati muze tujye hejuru y'ameza, muze tujye hejuru y'ameza. Ati ni byiza ko mwishimisha. Ati ubuzima ni bugufi kandi buroroshye cyane. Ati ndinde kwibariza umutima. Agahembo mwese ndakabatuye, abantu mwababajwe n'urukundo. Umuhanzi ni Diamond Platnumz na Jax.